Bakwita ndetse? Nitwa Dushimiyimana Strato, niyo mazina yanjye nyakuri. Tugusanze hano ku kibuga cya Bugesera. Ubusanzwe uri umufana wa Bugesera? Ubusanzwe ndi umufana wa Bugesera wabyinjiyemo neza cyane. Ako kantu se ufite ni agake? Aka kantu bakita iningiri, ariko ni iya gakondo nahinduye, ariko n'ubundi ni iningiri isanzwe kabisa. Ujya ubona zimwe zaba igisupusupu se? Hari izo mbona zaba gisupusupu, ariko zo ngo zo ni umuduri. Hari umuduri, hari n'iningiri. Rero ni iningiri, usibye ko nayihinduye, bakoresha ihembe, ariko njye nakoresheje igikombe. Ikindi ni imitako isanzwe. Hano hakaba ari hagati, ariko ahandi uyu ni umusumari nashyizeho. Urumva ko nahinduyeho byinshi bigiye bitandukanye. Ubwo ni ukuvuga ngo ni innovation cyangwa se ni agashya kawe? Ni agashya kanjye nihariye. Hanyuma iyi ni telefoni, ikaba ipima iminota mbasha kuba nagenda ncuranga. Buriya indirimbo zawe ziba zifite iminota? Ziba zifite iminota ngomba gucuranga, ariko nanareba ati iminota ni ingahe nkoresheje, kugira ngo ntatuburire Abanyarwanda. Ko nuba mise ngira amatsiko, banza utunyurizeho kamwe mu karirimbo kawe kakuranga. Akaririmbo kanjye kandanga ni ako ntangira nsuhuza nk'Abanyarwanda, kugira ngo bumve ko ari gakondo, bitandukanye na bya bindi bya kizungu. Ningiri we, amakuru? None se witwa nde? Ningiri, none se ugucuranga yitwa nde? Dushimiye Imana Straton. None se hari indirimbo ufite ukwiye gucuranga? Irahari, bayicurange twumve. Mbese mwiriwe, mbese mwiriwe, abo hepfo n'abo haruguru, abo hirya ndetse no hino, sinsuhuza, ndabasuhuza mu Kinyarwanda, simbasuhuza mu muco w'ibirara. Ni ese mwiriwe, mbese mwiriwe, abo hepfo n'abo haruguru, abo hirya ndetse no hino. Ako nako munsuhuza nyumva nsuhuza nk'abantu b'Abanyarwanda. Iyo ndirimbo ngo niyo isuhuza, noneho indi yaba itandukanye n'iyo ngiyo? Indi rero mba mfite iz'urukundo. Iyo wamenyekaniyeho urukundo, ako k'urukundo. Ak'urukundo nako nise Umwiza. Nagucishirizaho agace gato cyangwa yose nta kibazo? Nyuzaho agace gato tumaze twumve. Umwiza, umwiza, yewe mwiza, umwiza utagira intenge n'uwikarangaza ikizira kome. Umwiza arakubura, ababyeyi bakabimushimira. Umwiza yakamisha inka, ababyeyi bakabimushimira. Umwiza utagira intenge n'uwikarangaza ikizira kome. Straton, urabona iyo mirimbire yawe ndetse n'imicurangire ushobora kuzaha akazi gakomeye cyane ba igisupusupu, cyangwa ntabwo ufite icyizere cyo ko uzanabageraho? Icyizere cyo ndashaka ubundi akazi nzakabaha, kuko ndashaka kubafata bugwate. Ni ukubafata bugwate, kuko tugomba gukora ibintu bitandukanye: hacuranga umuduri, hacuranga iningiri, byose ni gakondo y'Abanyarwanda, kugira ngo buri wese ashake kwiyumvamo. Hari uwumva umuduri, hari n'ushaka kumva iningiri, kugira ngo Umunyarwanda wese amenye ati ndakunda iki ngiki, ndashaka gukoresha iki ngiki. Ni iki kiguha icyizere ko ibyo uzabigeraho? Icyizere nyihabwa n'abafana. Abafana muri rusange, ngera ahantu nkabona hacurangira abantu, nkabona barabikunze, nkabona barabyishimiye, nanjye bikantera courage zo kugira ngo mbashe kuba nakora cyane, ariko mba ndeba nzakugera kure bishoboka. None ubu ngubu uri wewe wihanga igihe kingana gute kugira ngo ibyo byose uzabe wabigezeho? Igihe niha rero ni 2019, 2020. Déjà tugiye kugera muri 2020. Muri bibiri nk'ubu ngubu uyu mwaka ndashaka kwibuza ko mu kwa 12 audio izaba yagiye hanze y'indirimbo yitwa Mukamana. Mukamana ndashaka kuyikora audio nkayishyira hanze. Ku bufatanye n'abafana, hari igihe umuntu agushima akavuga ati reka nkuhe 5 uzongere kuri ahangaha ujye muri studio. Nibwo bufasha ndimo kugenda mbona, ariko ndumva bizagenda neza nta kibazo. Ubu hano muri Bugesera bose barakuzi? Muri Bugesera baranzi, hariya mu mujyi na visi meya aranzi. Kabisa, na meya w'akarere aranzi, na gitifu w'umurenge usanga banzi cyane kubera ibikorwa bya leta mba ndimo akenshi na kenshi. Izina bakumenyeho ni irihe hano mu Bugesera by'umwihariko? Mu Bugesera izina bamenyeho ni Ningiri, kubera ko nk'iyo mvuze nk'urugero ngo "Ningiri we, amakuru?", usanga bahita Ningiri, niryo nzwiho cyane. None kuri ubu ngubu ni iki wakwizeza aba bafana bawe? Noneho ngewe uramubwiye ko mu mwaka utaha byose uzaba wabigezeho. Ni iki wakwizeza abafana bawe koko? Ikintu nakwizeza abafana banjye, Ni iki wabasaba muri rusange? Icyo nabasaba muri rusange ni ugukomeza kunshyigikira, bagakomeza bagakunda umuziki wanjye, bagakunda umuziki w'Iningiri, bagakunda Sugira, bagakunda Iningiri, bagakomeza bakanshyigikira muri rusange, hanyuma bagategereza audio ya Mukamana mu kwezi kwa 12, nko mu itariki 28 tuzarya bonani bayumva neza fresh. Mukamana. Mukamana. Ngaha tunyuzeho akandi kantu dusoza kugira ngo twumve nanone. Reka mbanyurizeho ako ka Mukamana kugira ngo nabo bafana banze bakumve neza. Mukamana urananiye, Mukamana urananiye, Mukamana urananiye, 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 urananiye. Bagucisha mu idirishya imisumari irakujomba, bakujyana mu rutoki, aho bagupanguriye niho bagutereye inda, ku gitanda cy'amatora, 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 cy'amatora. Mukamana we, Mukamana urananiye, Mukamana urananiye, Mukamana urananiye, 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 urananiye. Reka mbabwire mw'abasore mwe, ibintu by'ubu biranyobeye. Gufata umwana w'imyaka 10 ni nko gufata ukwezi kumwe. Iyo ni Mukamana, ari ndende, ariko ubwo ni akantu k'akantu hose iyo nkunyurijeho gatoya. Aha rero twari turi ni ku kibuga cya Bugesera, aho twari dusanze uyu muhanzi nakwita wa gakondo muri rusange, ariko mutwihanganire ku majwi mwagiye mwumvamo. By'umwihariko ni ikibuga kikirimo kubakwa, ngira ngo murabibona ko imirimo ikomeje. Mutwihanganire kuri ayo majwi yose mwagiye mwumvamo hano muri rusange. Ubutaha rero tuzagaruka tuganira, tunareba iyo ndirimbo yawe nimba yarasohotse muri rusange. Ndabijeje kabisa. Sawa cyane, urakoze. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Abafana mukomeze munshyigikire, ni mwebwe byiringiro byanjye ba mbere muri rusange. Ni icyo wasaba n'umuntu by'umwihariko uri burebe ibi bintu byawe? Icyo namusaba ni ikintu cya mbere ni ukuba ari umunyarwanda, yiyumvamo ubunyarwanda, kandi noneho akumva yuko ashyigikiye umunyarwanda nkanjye w'umuhanzi, noneho ukurikiranira hafi gakondo y'abanyarwanda, nkanga kugira ngo umuco w'u Rwanda utakare, kuko agahugu kibagiwe umuco wako karasibangana ntigasibe uburari. Ariko nari nibagiye kukubaza akantu kamwe tunasoza. Ubundi ibi bintu biragutunze? Ibi bintu birantunze cyane. Birantunze cyane mbega, si byo nkora gusa byonyine, ariko nibyo nshyize imbere, kubera ko ari Imana irakubyiga iyo ukurimo. Urugero naguha, ubu mfite igare ngendaho, ariko najyaga ncuranga mbere bakampa 100, 200 gutyo, umuntu yagushima akaguha 300, 400. Haba habaye nk'ikirori nko ku kagari, nkahimba nk'indirimbo ijyanye n'amasuku n'isukura, inama, nk'umuyobozi akansigira nka 2, 3, 4, 5 gutyo, mbasha kugura igare. N'ubu ngubu noroye inkoko, mfite inkoko 40 za koroyiro. Wakuye muri ibi ngibi? Hanyuma iyo ncuranze gutya nkatahana nk'1000 cyangwa 2 cyangwa 3, akenshi ntaho njya munsi ya 2. Ku munsi? Ubwo 1000 ni icyo kurya n'1000 cyo kugura ibyo kurya by'inkoko, nkakomeza akazi. Amahirwe masa, Straton. Ubwo naho ubutaha tugomba guhura tukaganira noneho birambuye neza cyane. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha, munyamakuru. Sawa.